Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. Uyu munsi twabaza niyo video yagiye isabwa cyane n'abantu benshi ko bakora amandazi agakomera. Uyu munsi rero twabaza niyo video ibereka uburyo ushobora gukora amandazi akoroha cyane. Ibi ni ibikoresho tugiye kwifashisha mu gupima igikombe, ikiyiko kinini n'akayiko gatoya. Tugiye gutangira tuyungurura ifu yacu. Marambi babwira ko ari byiza kuyungurura ifu yawe mbere y'uko uyikoresha, bikurinda ko hazamo ibitirime bikanakorohera kuyivanga neza. Tugiye gukoresha ibikombe bibiri by'ifarini se cyangwa by'ifu yo gukora amandazi. Ni igikombe cya kabiri. Turashyiramo ikiyiko kimwe cya baking powder. Dushyiremo akayiko gato ka baking soda. Nabyo tubiyungurure. Turashyiramo igice cy'igikombe cy'amata y'ifu, dushyiremo n'ibiyiko bitanu by'isukari. Ubushize naberetse uko wasya isukari utayifite iseyo wakoresha n'isanzwe nta kibazo. Noneho turakenera n'udushishwa tw'indimu. Nuvuga ngo wifashisha rap kugira ngo udushishwa tuze ari dutoya cyane. Tuno dushishwa icyo dufasha dutuma amandazi yawe asa neza akagira n'umuhumuro mwiza cyane. Turabivanga ibi byose hamwe. Turongeramo n'amagarama ijana ya butter. Udafite butter ushobora gukoresha amavuta y'ubuto. Ikindi kwera ari mu mandazi nabwo ushobora kuba wakoresha breba. Ako breba nago ari nziza cyane kuyikoresha mu mugati. Bishobora gutuma umugati ukomera. Hano turashyiramo amagi atatu. Dushyiremo vanilla essence udutonyanga icumi. Nitwangiza dushyiremo amata. Amata ugenda ushyiramo gake gakeya uvanga kugeza ubona igipondo cyawe kimaze kumera neza. Aho iyi video iri butandukanire niyo nashyizeho y'ubushize, kuko uyu munsi tugiye gukora amandazi yayandi yoroshye cyane cyane, twagereranya nk'ajya amandazi tujya tubona kwa Nyirangarama. Uvuga ngo igipondo cyawe kigomba kuba cyoroshye. Uvuga ngo kubera ko igipondo cyacu kiraba cyoroshye, ntago ari ngombwa ko wakoresha n'intoki. Ushobora kwifashisha umudaho cyangwa se ikimamiyo kugira ngo ube wavanga igipondo cyawe. Hano turongeramo amata kugira ngo igipondo cyacu kize kuba cyoroshye neza cyane. Ukomeza uvanga nkuri gusonga ubugari kugira ngo umenye ko byose byivanze neza.
urabona ko cyoroshye cyane kandi bihagije. Icyo tugiye gukurikizaho rero, hano wamaze kuvanga neza cyane, ubona ko byivanze neza, icyo ukurikizaho urapfundikira neza ugategereza iminota 30. Impamvu dutegereza iminota 30 ni ukugira ngo ibyo twavanze byose biba byegerane byumvikane muri makeya. Nyuma y'iminota 30 iki igifundo cyacu, bivuga ngo ibyo twavanze byose biba byamaze gukorana neza. Hano turongera duse n'abavanga neza nanone. Tugiye gukenera amavuta y'ubuto, dukenere n'ibitunguru. Ibitunguru ni ibanga ryanjye nyankoresha mu mandazi, uzabigerageze nawe ubutaha, bituma amandazi aryoha cyane ukumva anahumura neza, afite uburyohe butandukanye n'ubw'andi mandazi waryaga. Aha ngaha turi gutegura aho turi bujye tubumba amandazi yacu tuyatereka. Noneho igikurikiyeho tugiye gufata intoki tuzisige amavuta hose, kuko igipondo cyacu kiroroshye. Udasize amavuta neza ku ntoki cyajya kigufataho bikakunanira guhereza amandazi yawe forume ushaka. Hano ugenda ubumba usa n'uyegeranya gukora akabumbe k'amandazi. Ni uku nguku rero ugomba kubumba amandazi yawe mu gihe yoroshye, wifashisha intoki zawe wazisize amavuta menshi ahagije. Hano twarangije kubumba amandazi yacu, igikurikiye tugiye kuyateka. Amavuta yacu yamaze gushya, tugiye gushyiramo amandazi yacu. Ni ukuvuga ngo ikindi kintu cy'ingenzi cyo kubabwira aha ngaha, amavuta yawe mu gihe yamaze gushya neza utangiye gushyiramo amandazi, ugomba guhita ugabanya umuriro kuri zero, kubera ko iyo utagabanyije umuriro amandazi yawe ako kanya ukiyashyiramo bituma ashobora guhita ababuka cyangwa se akaza kuba umukara, kubera ko uyateka igihe kinini mu mavuta menshi kugira ngo ashye, ugasanga inyuma yabaye umukara bitagaragara neza. Navuga ngo mu gihe ugishyiramo amandazi yawe ugomba guhita ugabanya umuriro kugira ngo adahita wabuka atarashya. Noneho hano twashyizemo n'ibitunguru byacu, bivuga ngo ibitunguru uhita ubishyiranamo n'amandazi kugira ngo bihereze wa muhumuro mwiza n'uburyohe amandazi yawe utetse. Iyo amandazi yawe ya mbere amaze gushya, ibi bitunguru ubikuranamo n'amandazi kuko biba byashiririye, washyiramo amandazi mashyashya ugashyiramo n'ibindi bitunguru. Hano rero urabona ko amandazi yacu yatunganye, yatetse hagati y'iminota 4 n'iminota 8. Ubona ko asa neza. Noneho ikindi, iyo ubona amandazi yawe atangiye gufata ibara agenda asa hose, ushobora kongera ukongeza umuriro. Ni ukuvuga ngo iyo uteka amandazi ikintu cya mbere ugenda wibandaho ni ukujya ucungana n'umuriro kugira ngo amandazi yawe ashye asa neza kandi anahiye neza. Urabona amandazi yacu arasa neza ahantu hose. Wow. Tugiye gushyiramo nanone
ayandi mandazi ngo dushyizemo n'utundi dutunguru gutyo kwishyizemo amandazi mashyashya ni kugenda wongeramo udutunguru dushyashya kugira ngo tuzane nyine undi muhumuro watwo nuko rero gukora amandazi aryoshye kandi yoroshye cyane nizere ko mbashubije ku bantu bari batetse amandazi ya mbere akabakomerana mukurikize iyi technique izabafasha neza kandi niba utarakora subscribe ndagushishikariza gukora subscribe kuri channel yacu tukugezaho ibintu byinshi bitandukanye bijyanye no guteka na siporo byinshi kandi uzagenda ukunda ntucikwe gukora subscribe niba wakunze video yacu ubitwereke muri kuri channel yacu urakanda kuri like wadusigira na message dukunda kubona message zanyu niba hari n'ibindi bintu mutekereza ko twabafasha kumenya nabyo mwabidusigira muri message urakoze cyane. Hano rero tugiye gusuzuma uko amandazi yacu ameze niba koko yoroshye urabona ko asa neza kandi yahiye neza impande zose none aroroshye cyane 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 ndiba ukuntu ushobora kurivungura none arimanyura niko navuga aroroshye cyane nka keke nk'agakeke niko navuga exactly nk'ayo tujya tugura kwa Nyirangarama. Wow, urabibona uburyo yoroshye. Nizere ko mugiye kuryoherwa rero n'amandazi aryoshye bakunzi ba Diamond Line. Tuzasubira ubutaha mu zindi video. Bye!